Banamanutse rero nibwo namashamba nako mu rusengero atari Imana ikora gusa
buri harimo n'imyuka ntazamibanda satani yarigaragaje kuko negeza aho nicaraga ikintu cyabayeho n'ikintu aho ni krisi yose bari kundeba nkagira ngo yenda nakaruka gatangaza nkoze kumbe aho nari nice telefone irabuze izina ry'Imana irabuze pe umunsi wo gusenga telefone yabuze baransaka pe banyana mu cyumba cy'amasengesho baragwi imyenda nari mfite yose bakuramo nsigara imyenda yiraho ngaho umunsi wo kuririmba muri korali ni wo nagize umunsi wampindurira amateka korali nyivamo gutyo Nu mai nici jos. Cum am bolit în jos să umplești? Muri pe mine, dar eu am mâna. Uza acele, ai cum e bine, te mai nimeni nimeni, mâna nimeni, te mă rog, nimeni rom bani, eu n-am petit fred. Nu am avut ani eu bani, vedea? Nimeni bia haf, rom bani. Nu am avut ce, ce? Parai nimeni rom va vie, eu am mâna cu unde mi-e pira, chisiga mâna în jeri, mâna că jamu mâna mai ce, nihe, ce pe ce nihe, nihe, a chisiga mâna în jeri, nu, dar eu cu vina abia gândeam că e să cum raguri ce unde mă lisesc unde se mai am gândit nu mai nani unde dumba de a examen eu cu a gata andat nu cu eu gata andat ai zis că nu am uita ici zâmi că trebuie să ne coze nu vrem uita pe cum mai e bine dat send alor guai ce ni nu zâm joc cu vajiru abia atunat nu mai ne jucăm ici zâmi ma fati nasomye ikibazo nkacyumva ariko igisubizo nkakibura nkabona bamaye zero ariko ngewe ndaravuga ati ibyo ni uburwayi ngo najye kwa muganga barambura bakurikiranye nyine basanga ni ikibazo cy'uko nyine ntagiye njya nyine ikintu bita ikinyomoro ari ikinyomoro yari bavuga mu maraso ni make mu mubiri ntangira kubyumva ushobora kubwira ngo birangire nasaze ubwo urumva nkomeza nyine muri ubwo buzima ari njye urebera aba petit peu urumva nyine kwawe nyine famiye bitishoboye ari njyewe byose biri ku mutwe ndangije niga kaminuza ndayirangiza noneho nza kubona biga kaminuza na kaminuza narayirangije namaze kuyirangiza kuko nyine nari nagira ubuntu ari famiye nigeze kubamo ariko nkajya nkora nyine akazi ko mu rugo ariko nyine banyemerera ngo njye ku ishuri so nkajya ngenda nshambirwa abantu beza noneho nuza niga amakosi nyine short course nyine amasomo ari ya mama short course ba ama seritifika ya mbere ya kabiri ya gatatu izo seritifika zose nkazibika nkagira ko n'aya mashuri nari mfite noneho maze kurangiza kaminuza nibwo noneho navuze ngo ntabwo nakirara kandi aka kazi karafashije mu buzima bwose nabayemo noneho ndangije nibwo nasubiye noneho gushaka akandi kazi ko mu rugo noneho nkajya nkora noneho none se kubera icyo utagiye gukora ibyo wari warize nyine naravuze nayitekereje nubwo nyine kugira ngo n'ubundi nisabishe n'ubundi n'ibyanjye nabyita nk'ibyanjye biteze Etienne karame urakora iki hano kandi mfite nawe rwose ubaze nta bintu byinshi ndavuga si mushaka hano njyewe njye mba nanatashye pe ariko navuze nkanjye nk'umuntu utekereza neza Etienne nta magambo menshi nshaka kuvugana nawe ndakubwiye ngo uvane Nyose Jimmy boss urugo nari kurusiga aho ngaho njyewe ugoje navuganye iki nawe niba ubyibuka neza twe twavuganye ngo iki warambwiye ngo so nshaka kumba nanjye nanjye none ubu uri heyo boss reka nyine basi njyewe ni iki njyewe guhoyoye nawe ashe boss ko atanshaka mu nzu reka mbaze inzu ese wanzuye wowe uranshaka cyangwa ntunshaka mbona inzu yawe isigariye aho irambwiye ati naba nsigaranye ndavuga ati ubwo nuza natashakaga nta kintu ushaka kuvugana nawe wowe nyorera ndabaza Etienne ngo hanyuma ariko bro reka nkubwire njye nari nanze gusiga inzu yonyine ubwo nguje nacyo nemerewe gutaha ndakubwiye ngo ntabwo nshaka hano rero
ndizera ko ibyo wabyumvishe neza umva nkubwire bro reka nkubwire Natasha basi reka nkubwire basi nkubwire nta bintu bindi nshaka kuvuga nawe reka ngiye mu cyumba kwanza sima sugwa mu wabari Nu e nimic, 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 nu e Ofițerul ungheț mi-a spus un bărbat, nu știu de ce se nici. Hai de șoacă cu copilul de zăcire de unde fete. A câte ce să pui de cu zâmuri bezine și se. O de cum am zis, ai cu niște zângeni și se mai a câte zinda cuva. Știu, m-am buvat. Îngheț văză de ce m-am ce mo. Nu m-am buvat, n-am mora nici ce la n-a cu baba nu niște baracă. Cu cu a câva vorcun câva. Când îmi voi uizir. Ugon, gen da byemera nundi agiye kunyirukana se byo. Ntakisigaye. Ariko witorna uzana ibintu cyane. Nano asero tu. Kuri uyu munsi wa none, abuzaje muri uzamenye ko mutwe abanye afite inzozi izi. Zimwe. Mfite gahunda. Niyo biteza zo muzagira hoteli ku giti cyane. Gibuza nkajya mbona abantu baza muri business yanjye ndatera imbere. Ariko iki kintu nzakigera. Nge nta nuko nshaka kubakwirukana. Nasunge nabyishimira rebo nanjye ndagiye nase ubwo bazishimira kujya basigaho n'urugo rumeze gutyo kubona ko nanjye kuje atahari nise basi nyine bewe n'umwashi tuje basi ukagiye tukamusaba imbabazi wowe ngiye umunsi w'imbabazi nawe muri yabera n'ambabazi ntabwo nsikora aho ngaho njya mbona duseka buri gihe ariko ntabwo nsiko bigeze ngiye nguma nashaka nyine kujya mu bintu byose bituma nibuka nyine ibyo bimbabaza ngaharanira nyine icyatuma ntera imbere kuburyo nyine nabaza n'abantu bose bangara byibuza nzagira umusanzu nyine ntazagira umuntu uburi muri serikire yanjye uzagira ikibazo mu cyane abantu nzabyara nabigitaho umva basi umubwire si byo wihaguruka hato hataza no kugaruka agasanga turacyicaye ku muntu yongeye naza ndaza kukumvira nabyo ushaka wenda cyangwa utaza ukagira Ikirundi gitwara ndetse nonetse kugenda umwa mudakubita atanahita akomeza kurakara uyereka nanjye mbanze mubwira ndetse ngiye kubigukorera sibyo ariko nawe umbabarire urumva biba bitewe nanjye niba guha imbabazi umbabare nawe wisubireho biba ibintu byawe by'ibigambo yo kuruta waramubonye ko umusaza wanjye yarakaye ngiye ni ukubimenya ntujya kumva mvuze ngiye ni ukumenya ngo ni ngiye n'amasahani ni ngiye n'isafuriya ni ngiye n'uburiri ni ngiye n'isuku ariko nawe umuntu uba waciye mu biro biriya koko ushaka no gukomeza kwitwara gutyo bizambabaza ngiye kugusabira imbabazi ariko umbabarire wisubireho Ai văzut unul cu nanitul? Jimmy, eu cu zăcul să pe. Jimmy, oam bagaj cu cavaleții. Pasi cu aici. Yo, papi, mani, uite, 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 abize twabanye neza kuko ahantu ndi byafashe indi ntera mwana njye nshobora kurara nje wumve ngo gahunda bafashe ni ukunyirukana ntabwo ari amakosa yanjye we wumve ngo umubosi dukorana nawe umubosi nyine nyine sinzi ukuntu nari gusobanura nyine urakara bya hato na hato ngaho se uramubwira ati iki kirahure ko wakinywereye mu bushize wajya ukongera nka cyoza akaba ararakaye ngo nanduye ngo atarangwa ejo nakonye nkamwe ati sibozi kuko mu gitondo hari umureti ngo hari imbuto zisa ngo yamugiye kumwicisha ifoto wavuga ngo ayo ni amakosa ko ndakoze kuza nakubabariye nkababariye Etienne Natasha reba hano mu maso yanjye ni igiki Etienne yaguhaye
gituma urimo gutakamba gutyo ngo ni muhimbabaze. Ah, pemanye kwanza bwo nyine ndazi gusubira mu fresh ngiye mageze nyine. Story yose uko yagenze ukuntu byatangiye umugore wo kuntu yatangiye nyine ambwira neza bikaza kurakaza boss, boss akarakara nyuma akarakara akongera akishima. Nyine mu byukuri niyo uri kumwe na boss ntumenye nakazuyazi.